nzima itura mu mubiri muzima. Kwivuza bisaba gushishoza, tukirinda imiti ikoze mu binyabutabire, tukagana imiti ikomoka ku bimera ikoranye ubuhanga n'ikoranabuhanga. Prime Health Infinity yabazaniye ubuvuzi mpuzamahanga Chinese medicine bukoresha imiti ikoze mu bimera 100%. Fasha by'umwihariko abafite indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, impyiko, hepatite B n'izindi ndwara z'umwijima, amara, amibe, hemorrhoide, asima, sinezite n'izindi. Bya prostate, kubura ubushake cyangwa gucika intege mu byo gutera akabariro. Ababyeyi bazahajwe n'ibibyimba byo mu nda, infection, ibibazo by'imihango, kubura ubushake no kutabyara, tubakoraho rikaka. Prime Health Infinity ikorera i Kigali ku Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School. Dukorera kandi mu mujyi wa Gisenyi kunsi yahahoze gare umanukiye kuri Avenue kwa Clave. Prime Health Infinity ubu yamaze kugeza stock y'imiti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo abari muri Canada, Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese bariho mwishyurira imiti kandi bagera hari hiturutse kitarenze iminsi 2. Nta mpamvu yo kongera gutumiza imiti mari igihe kirekire bikaba byakuviramo no kubura amafaranga yawe. Ibihugu by'Iburayi nka Finland, Ubwongereza, Ububirigi, Ubufaransa n'ahandi Brazil ndetse n'ibindi bihugu bya Afrika dukoresha posta na DHL, namwe imiti kabageraho mu gihe kitarenze iminsi 5. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 788990576. Yes, nongeye kubasuza cyane, mbifurije igitondo cyiza kuri mwebwe mwese mutwumva mu masaha mu gitondo, igicamusi cyiza kandi kurowe utwumva amasaha ya nyuma ya saa 6. Turo kandi kukwifuriza umugoroba mwiza kuri utwumva mu masaha y'umugoroba, biraza guterwa naho utwumva uherereye ndetse nuko ingengabihe yaho ihagaze. Turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu, itariki rwose ni 18 z'ukwezi kwa 12, turi mu mwaka wa 2024. Turazindutse muri iki gitondo n'ubu ni ibisanzwe kugira ngo tubagezeho update, tubagezeho updating rwose, tubabwire uko ibintu bimeze, ariko murabizi ko n'ubundi tuba tugenda twibanda hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara rero ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, tutibagiwe n'abambari bacu. Murabizi ko nahandi wasanga amakuru yizeye azira ibihuha ndetse n'ibinyoma atari hano kuri Jeune Official. Niyo mpamvu rero niba uhageze ari ubwa mbere, icyo ubusabwa rwose n'ugwita ukanda kuri subscribe ndetse ugakanda no kunzogera kugira ngo nawe winjire mu muryango mugari mu by'ukuri wababona amakuru agezweho kandi byihuse cyane ya update. Hanyuma rero mu by'ukuri icyo ubusabwa nicyo ngicyo cyonyine. Hanyuma rero kubabikoze namwe murabizi ikiba gisigaye buri ko inkuru uko buri ko inkuru isohotse nuko ugomba gukora like ndetse ukanasharinga ugasangiza abandi umuyoboro kugira ngo dukomeze kugenda rwose ibintu bigenda neza cyangwa se twagura umuyoboro. Tudatinze rero nta gutinda, reka duhite twinjira muri update cyangwa se amakuru agezweho yo muri iki gitondo, kuko murabizi ko tuba dufite umwanya muto cyane, niyo mpamvu tuba tugomba kugenda tubyaza umusaruro. Ntabwo turi buze kujya muri byinshi n'ubundi nk'ibisanzwe, mu nyemere duhera hano muri teritwari ya Lubero. Iyi teritwari rero ikaba ariyo iri kuberamo imirwano maginga, ndetse mu makuru mfite yizewe azira ibihuha nuko n'ubundi imirwano yaramutse. Iyi mirwano ndetse yaramutse kuri uyu munsi, birashoboka kuba ishobora kuza gukuramo rwose teritwari cyangwa se hariya kuri Lubero ku zone Lubero centre. Ibiro nkabivuga nshingiye kuki nuko n'ubundi M23 mu ntego zayo harimo ko aha hantu igomba kuhafata ndetse rwose bitarenze muri iki cyumweru. Inkuru iragira itiki, twabashe kuba twinjira mu by'ukuri muri byinshi cyane, twikoza hirya no hino kugira ngo tubacukumburire amakuru, tubabwire impamvu nyamukuru M23 irimo kurwana cyane muri ibi bice cyangwa se hano muri Lubero muri iyi minsi, nubwo no muri warikare ku munsi w'ejo barwanye. Ariko impamvu nyamukuru nuko M23 mu ntego bihaye nuko bashaka gukuramo iyi teritwari cya Dodonke ahangaha muri Lubero ku zone, ndetse bakabanakuramo byihuse cyane ni Butembo. Bakubwira ko kuva aho M23 bari kugera Butembo harimo ibirometero 28 byonyine kugira ngo ube wagera ahantu bita za Butembo. Lubero kandi ngo ibi birometero ubwo ngo nukuva aho M23 iri ugera Lubero ku zone harimo ibirometero 28.
harimo ibirometero 28 kuva Arimbongo ukagera Lubero ku zone. Ariyo mpamvu M23 mu by'ukuri navuga ko aha hantu bahageze, kuko ahanga nibura imisi bashobora kuharwana myinshi, ni imisi ibiri yonyine bashobora kuba barwana urugamba rw'aha hantu, ariko kuba barwana imisi yose nuko biyemeje n'ubundi rwose kuzajya basiga aho basize bakasiga bahasukuye. Niyo mpamvu byasaba iyi misi ibiri, ariko ubundi mu by'ukuri umunsi umwe wonyine baramutse bakoreye ku muvuduko uri hejuru baba bahageze. So rero ni amakuru mfite nuko M23 ubu n'ubwino ni breaking news, nuko M23 idashaka ko mu by'ukuri FARDC cyangwa se igihe M23 yaba imaze kubakura muri uyu mujyi wa Goma, barimo baratega M23 irateganya ko cyangwa se iratekereza ko niramuka ikubise iyi coalition ikabakura hano muri uyu mujyi wa Goma, birashoboka cyane kuba FARDC bashobora guhita bafata leta yabo cyangwa se ibiro byo bagahita babijyana hano muri za Butembo, akaba ari batangira cyangwa se bakomereza urugamba. Ariyo mpamvu M23 irashaka kubanza gukubita iyi Butembo igakavanamo n'iyi Lubero n'indi migi yose isa naho irahangamura. Mwarabibonye ko batangiye kugenda bajya no muri Warikare, bamara gukuramo iyi migi cyangwa se iyi Butembo ndetse n'iyi Lubero, muzaba mumbwira akuyu mujyi wa Goma, kuko nibura M23 barifuza ko ibiro bya FARDC igihe baba babyimuye, igihe baba bakubise aho donc ibiro bazabyimure nibura za Gisangane babijyana iyo ngiyo rwose, ntabwo babishaka hano aha hafi aha ngaha. Niyo mpamvu birinda rwose kugira gutya ngo babe bakubita mu by'ukuri babe bakuramo iyi Goma hariya hakiri ikindi kibuga kinini cyangwa se ahandi hantu bashobora kuba bakwimurira leta. Rero nibura M23 tukavuga bati twe nto dushaka kugira ngo iyi leta izahite yimukira Butembo cyangwa se bayijyana hehe, barashaka kugira ngo FARDC nibayinyukagura itaza wenda nibura hafi yajyana ibirindo hazabe muri Gisangani, kuko na hano muri Kivu y'Amajyepfo byagorana, kandi urumva bageze mu yindi territoire donc mu yindi Kivu, ntago abakiri muri Kivu y'Amajyaruguru, nibura agahenge kakongera kakaboneka. Ariko nibura Masisi, Rucuro, Lubero, Warikare aho hakaba hafite umutekano, ubwo nyine bagasigara bahanganye mu by'ukuri, ariko aho ngaho abaturage bamerewe neza. Nguko rero uko situation cyangwa se nguko uko ibintu byestaye M23 niyo mpamvu muri kumva iri kurwana cyane ku muvuduko uri hejuru, ndetse rwose hatagize igihinduka iyi weekend ndababwiza ukuri birashoboka cyane kuba M23 yakuramo hano iyi Lubero zone cyangwa se Lubero centre, ndetse ikaba yanakuramo iyi Butembo, hanyuma none umugahita mutangira kumva ikintu cyitwa za Nyamugigima ndetse rwose n'imiripuko hano muri izi nkengero z'uyu mujyi wa Goma. Tudatinze rero reka manze mbabwire ko ibintu bikaze kugira ngo mve ko M23 aha hantu hagerereje cyane. Ubu tuvugana umuntu bita Kiko Kitambwe, nyuma yuko bagabyo igitero gikomeye cyane mu munsi w'ejo bundi hashize, ubwo ndavuga nyine tariki 16, murabizi ko aribwo habaye urugamba rukomeye cyane. Nyuma yuko bagabyo igitero gikomeye cyane witwa Kabundi, General Kabunda karusimbuka, munyemere manze mbabwire ko uwitwa Kiko Kitambwe ubu tuvugana ntaga kibarizwa hano mu by'ukuri muri Butembo, kuko n'ubundi ngo yasaga na harimo ararindwa n'uyu mugabo witwa General Kabundi, ariko nyuma ko Kabunda ta imodoka kirukanka n'amaguru, Kiko Kitambwe ngo yahise agera ahantu bita Ibeni, ubu ni hari yarahunze ntakiri hano muri Butembo, ubu ari ahantu bita Ibeni. Makuru rwose drone ziba zigenda ziyatudondosha zibikurikirana gatanu kuri kagenzi kako. Hanyuma rero ubu tuvugana nkuko amakuru yandi arimo arangeraho, nuko FARDC ngo batangiye kongera kugira umwiryane nyuma yuko batakaje ngo umwe mu basirikare bakomeye cyane w'umukoloneli wageragezaga nibura
gukavaringa cyangwa se kurwana akabasha nibura gushyiraho igikuta kuri M23 ariko umukoronera akaba yaratakariye mu mirwano yo kuwa 16 ubu tuvugana umwiryane ni hose muri FARDC barabura umuntu bari buze kongera guha izi nshingano ushoboye nk'uwo ngo nyine batakaje waguye hari ahantu itazamatembe ubwo M23 bakubitaga ikibatsi gikomeye cyane. My friend, n'urugamba rukomeye cyane naribabwiye ntihari umuntu bita Bodowe bamuvanye hano muri za Masisi bamujyana hariya. Ndababwira ni Bodowe iyo ageze hariya ntabwo ahita atangira urugamba, ntabwo ahita rwose we arwana arabanza akiga neza atera ikibuga akakiga, kandi iyo yamaze kugafatamo ivumbi riratumuka. Ubu tuvugana rero reka mbabwire ko rwose akaga kabaye akaga hariya. Bari baravuze ngo bafiteho urukuta rukomeye cyane rwa FDL ko rwabaye ikibonobono, ni nko kwasi ikibonobono. M23 iri kuhagera yasi ikibonobono, tinya kugira ngo muzamenye ukuntu uyu mugabo bita Bodowe bamwizera. Ahantu ari babize ko ibintu bimeze neza n'witwa Kiropapa, nuko n'abasirikare rwose babandi mudasanzwe muzi bajya ku rugamba baba bari hafi rwose muri affrontement cyangwa se muri affrontement ahantu hari urugamba, donc baba bari kuri tere. Aho muzasanga uwitwa Lawrence Kanyuka nawe rwose ni ari mu bya politike ariko ukabona yagiye, ntabwo asobanukiye, ntabwo azi cyane ibintu by'urugamba, usibye ko afite icyo bita rwose icyo bita ubwirinzi bwa mbere. Aba yaratojwe icyitwa ubwirinzi bwonyine rwose, wenda akaba atapfa kunanirwa kurashisha imbunda. Ariko Kanyuka ntabwo ibintu by'urugamba ntabwo ari byo bintabamo, ariko ukabona yamanutse. Ugusha gusanga n'abitwa ba Osikari baba bari iyo ngiyo rwose, amasasa ari kuvuga bahegere. Kubera iki? Bazi ko ingabo zabo ibibari imbere ntabwo ni ntatsimburwa, cyangwa se bari abagabo ni ntatsimburwa, ntagiye n'iki na kimwe ashobora kuba babona cyo kwirukankwaho. Niyo mpamvu usanga bari imbere cyane ku rugamba. Ndakubwiza ukuri, kugira ngo umusirikare wa 23 niyo yaba yarashwe kugira ngo bazamusige, ewana biba ari ibintu nisakirirego. FARDC kugira ngo izatsimbure niyo haba hasiga abasirikare 3 bararwana ngo mpaka ku munsi wa nyuma. Hari abataramo twoze tuganira, umutaramo twoze tuganira n'ubundi ari hara muri kuri bura butaka ahantu hari kubera urugamba. Niyo wavuze ati M23 ati buriya narababonye barwana nk'ababagabo bo muri filime nabonye ngo bitwa ngo Vietnam, ngo nazo ngo ntabwo wamenyaga ziri gupfunuka, ngo ubonaga bari kurwana bashigitse. M23 nabo bameze nko muri Vietnam rwose, ati nukurwana ntibasubira inyuma rwose, donc nukurwanirira gushira. Ariyo mpamvu rwose ingabo za FARDC zidashobora n'akana gato kuba zabatsimbura. Hanyuma tuva hangaha tubabwire ko urugamba rurakomeje, ariko nubwo urugamba rukomeje dushobora kuza kuba breakingira tubabwira ko mu by'ukuri M23 yamaze kugera ahantu bita rwose Lubero centre, kuko niyo bari kurwana imirwano iramutse ibyutse yerekera. Andi makuru aribuze kongera, turacyari mu kiganiro, update izindi ziri bungireho ndaza kugenda nzibaha, ariko reka mbanze mbacishe n'ahandi hirya, murabizi ko umwanya bari muto. Andi makuru avuga ko mu ijoro ryo ku munsi mu ijoro ryo ku navango ni mu ijoro ryo kwa 16 rigushira kwa 17, ubwo buracari kwa 17 ubwo nejo hashyize uwitwa General Autoproclamé Inyasi yaraye ari gupiya. Ubwo nyine yaraye ari kwiba ahantu bita za Kirumbu, Imakwira, mu Kinzarwe, Ikeshusha no mu Gacaca. Aha hose witwa General Inyasi ngo yaraye ari gupiya cyangwa se ari kwiba abaturage, ariko none by'umwihariko ngo aha mu Gacaca ho gakaba ngo yarahishe haya Inyasi Autoproclamé Inyasi. Aha mu gace cyo ngo yahiciye ngo n'umuturage ahatemaguriye umuturage. Rumva ikintu nk'igisambo kiba kigomba gukora ibikorwa bikomeye cyane by'ubugome kugira ngo banagitinye. Amakuru akaba arimo aravuga ko rwose ho
yahatemaguriye umuntu cyangwa se umuturage aho mu gacaca ngayo nguko. Uwo ni General Nyasi. Hanyuma turimo turagenda twirukanka tusimbukire muri Rucuro gato cyane, naho mbabwire ko ku munsi w'ejo M23 yamanuye Musahada. Iyi Musahada yageze hano muri za Tongo. M23 abarwanyi ikaba yaberekeje ahantu bita Imurimbi n'ubundi hafite ibirindiro. Hanyuma rero naje gukurikirana hoze ngane n'abari hara muri biriya bice bambwiye ko ngo buriya ngo irashaka kubagota, kuko aba FDL murabizi ko biriya bice bya za Kishishe naye hose bahise bongera kwipanga basubiramo. So rero birashoboka kuba M23 ishaka kugira ngo ibagotagote, ibabumbabumbe, ibakubita ari imbumbe, kuko yadoginze Kabizo bahita ahubwo izi ramforo ihita ahantu bita Imurimbi. Ubwo rero bivuze iki? Bivuze ngo nubwo ku munsi w'ejo nta rugamba rwabereye hano muri Rucuro, uyu munsi ho birashoboka cyane kuza kuba hari buze kuba urugamba rukomeye cyane, urugamba ruri buze kuba rukomeye cyane. General rero Muhozi Kainerugaba, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda, yaburiye abacancuro b'abazungu bakorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi ni inkuru yamaze kuba kimomo kuri rezo sosiyo. Uyu mugabo ngo yababuriye ndetse yabateguje umuriro ukomeye cyane. Muhozi Kainerugaba yatangaje ko kuva tariki 2 Mutarama cyangwa se z'ukwezi kwa mbere 2025 ingabo ze cyangwa se ingabo za Uganda zigiye gutangira kwita cyangwa se gukubita aba bacancuro ngo bagiye bavogera cyangwa se bakomeje kugenda bamenyera ibirindiro by'izi ngabo za UPDF ziri kubarizwa hano muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbibutse ko izi ngabo za UPDF cyangwa se za Uganda ziri hano ahangaha ziri muri operation bise ngo ni Shuja. Iyi operation rero ikaba ari operation yashyizweho kugira ngo ihashe wa mutwe witwa ngo ni ADF naru ukorera hariya muri za Ituri ndetse na Kodeko. Murabizi ko bibakora ibikorwa by'ubunyamaswa byo kwica abaturage. Uyu mutwe wa ADF naru ukaba n'ubundi ukomoka hano muri Uganda. Bityo rero FARDC bakaba barishize hamwe bakora icyitwa ngo ni operation, bakora bibumbira hamwe kugira ngo barwanye uyu mutwe, bishyira mu kise iyi operation bayita ngo ni Shuja. Rero bakaba bahagurutse baravuga bati reka tujye guhasha umutwe, ndetse byatangiye kugerwaho dore ko bakomeje kugenda bawushwiragiza senya n'ibirindiro byawo. Ariko none amakuru mfite, Muhozi Kainerugaba yavuze ko ngo aba bacancura amazi imisi ari kubagabaho ibitero ku defense yabo cyangwa se ku birindiro byabo, bikitirirwa ngo nabanaru kandi atari bo. We rero yavuze ati ubu noneho guhera tariki 2 mu kenyerezi komere turaje natwe dutangire tubakoremo akazi. Aha bakaba rero yaburiye abacancura b'abazungu bari hariya bari gufatanya n'ubutegetsi bw'Kinshasa. Ese ibi bintu birashoboka bite? Ibi bintu bizavamo? Zabandi n'abasesenguza ngaha tuzagenda tubigarukaho, kuko nubwo bari hariya n'ubundi bari kumwe n'abasirikare ba FARDC kandi aba bamiliseneri bafasha FARDC. Ubwo rero sinzi uko iyi operation izakorwa, turaza kugenda nabyo tubirebaho, tunabyigaho tubireba, byose tuzagenda tubimenya. Tudatinze rero, reka manze mbabwire ko ejo n'ubundi mu masaha mu gitondo abantu mutuye hano hafi Igoma, ngira ngo mwamaze kubibona ko hari rokobuteri zahagurutse hano Igoma ku munsi w'ejo nyine mu masaha mu gitondo ejo hashize tariki 17 nibwo helikopteri zigera muri 2 zahagurutse zijyana ibikoresha ahantu bita Masisi ku zone, ni indege z'intambara zabyikoreye zibijyana hano Masisi ku zone. Naho bakaba bafite ubwoba ko ngo M23 ishobora kubataka, ariko n'ubundi bakaba bigeza hano bimwe ngo bigahita byerekeza ahantu bita Ipinga nguko ngayo. Byose rero tuba tugenda tubireba tubikurikirana gatanu kuri kagenzi kako.
ariko urugamba nava ko ruri kubera hehe hano muri Lubero niho urugamba rwimukiye, niho hari imirwano ikomeye cyane. Reka tugerageze rero dushakishe Adolphe nawe aduhe update kuko ndabona iminota yo ikomeje kugenda yicuma. Reka rero ku murongo dushyireho Adolphe nawe atwapdatinge atubwire uko bukeye byifashe muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Waramutse neza Adolphe, igitondo cyiza. Mwaramutse jeni. Komera cyane. Mukomere mbifuje igitondo cy'umugisha. Igitondo cy'umugisha nawe kuri wowe ndetse n'abawe bwana Adolphe. Amen. Natwe hano iwacu muri RDC turaho twakeye, turi kubona bukeye neza. Hano iwacu muri Kicanga turaho rwose turahumeka, ariko hari bene wacu ubu ngubu bitameze neza muri teritwari zitandukanye, zirite muri Lubero, muri Warikare no muri za Masisi. Ahangaha rwose abaturage bamwe bari kujya birukanka bava mu byabo, abana abasirikare ba FARDC bari kugenda batiya kubera ko bari kujya bagenda bava mu birindiro bakagenda babatwara utwabo. Ntabwo amerewe neza rero. Ubwo rero reka twihuse mbabwire amakuru ari kubera hano hantu. Ufite usigaranye iminota itarenze 8 gutyo yibyaza umusaruro rero. Okay. Tugeze rero hari ahantu hitwa Lubero, aho intare za Sarambwe zimaze gufatira uduce dutandukanye twa Arimbongo, Matembe, Butsorobya, Gitumbiro. Barakomeje n'ubundi bafata n'utundi duce dutandukanye, ahitwa Nduruma, ahitwa Rukaka, ahitwa Kanyambi, ahitwa Mambasa, ahitwa Bikara. Aha hose umunsi w'ejo intare za Sarambwe naho zarahigaruriye cyane ku buryo ubu ngubu FARDC yavuye hariya iri kugenda kwerekeza mu gace bita Kitesa. Aha rero bari guhunga. Noneho rero ikindi kiriho nuko Ngoma uriya muvugizi ari kugenda nawe rwose agera muri turiya duce bagiye bavamo birukanka. Aho ari kugenda akanga kubera kugira ubwoba, bagiye bari gutwika ibimodoka byabo, aho bagiye bangiza imbunda zabo bari kubona badashoboye gutwara ziriya za misada, ndetse bakaye umutwe wa FARDC ari kugenda birukanka kibuno nk'amaguru. Ariko Ngoma ubu ngubu bari guhamagara abaturage ati nimugaruke mu byanyu murebe aho FARDC yagiye ibangiriza, mufate bitari byasenyuka, bitari byagira ndabaga murebe ukuntu mwafatirana. Abaturage rero batangiye kugaruka muri kino gitondo, batangiye kugaruka rwose rwati baba FARDC bagendaga bari kutwibira kuko FARDC iyo yari iri guhunga yagera mu gahene kari aho ngaho ikagahitana, yagera gukanika. Ni ukuvuga ngo Ngoma yari guhamagara abaturage bahariya muri turiya duce bamaze kwigara bati nimugaruke mufate murebe ibyanyu, murebe aho FARDC yabigejeje iri kugenda ibyangiza, murebe ukuntu mwakomeza gusanasana. Kuri kusana ahantu hitwa Iwarikare, naho Iwarikare hari ahantu bita ubu ngubu icyo bita lokalite ya Bureusa. Lokalite ya Bureusa ni lokalite iri hafi kwegerana n'izi za Lubero. Ni ukuvuga ngo iriya lokalite yose ntabwo yuko intare za Sarambwe zimaze kuyigarurira, kuko abarimo FARDC arimo nayo rwose yagiye ihunga igendagenda, kuko iri kwerekeza mu bice bya hirya hitwa Rusamambo, iri gushaka gusa nkerekeza muri direction ya Pinga, kuko uvuye hariya i Bureusa, hagati ya Bureusa na Pinga harimo village imwe yitwa Rusamambo. Aha rero niho bari ubu ngubu intare za Sarambwe bari kwigarurira Bureusa yose. FARDC iri kugenda yerekeza muri ibyo bice za Rusamambo, hirya za Rusamambo bari gushaka kwerekeza nka za Pinga. Ubwo rero kugira ngo bari kujya kwirunda kugira ngo barebe ko bagera Ipinga, wenda bavuye n'abagenzi babo bari hari Ipinga nabo baba batorohewe rimwe na rimwe, dore yuko intare za Sarambwe zigeze bakubita ziturutse za Kareze. Ubwo uri kumva yuko bari kugenda berekeza hirya, nuko ngo direction ariko ati nibidukomerana tuzerekeze kuri zone ya Warikare. Iyo twikubise rero muri Masisi naho
nasise ahantu bita Ikirumba. Ahantu hitwa Ikirumba wenda abantu batahazi bakaba baza ahantu bita Impati, ni ukuvuga ngo iyo uvuye Impati urazamuka gato ukerekeza ukagera ahantu bita Karengera, ugatambuka Karengera ukerekeza ahantu hitwa aho ngaho hitwa Ikirumba. Aho ngaho hitwa Ikirumba hari n'agasoko gato kakunze kuhabera. Ubwo rero aha ngaha naho baba Zarendo nabo ngo nabazana ariko b'abanyatura bo kwa Gapeketeke no kwa Janvier Karagire no kwa Bonane n'ubundi bongeye kuhagera bagaba ibitero bari kwa ngo barebe ngo ukuntu bakwigarura ako gasoko, ko nagasoko gakunda kurema cyane kuko n'abantu bavuye hafi ya za Mweso baza kukaremeramo kuko nagasoko gakunda kuberamo ibintu byinshi cyane, n'ahantu bakunze guhinga ibirayi, bakunze no kugira amata cyane. Ubwo rero intare za Sarambwe ejo zagiye kubona zibona abo banyatura barahageze bashatse kwataka, ariko ntabwo bahageze neza. Bageze mu nkengero basanga zamaze kubitega maze zirabacucuma. Ubwo baraturutse ahitwa mu Ryagoro n'ahitwa i Ruhanga. Ubwo rero intare za Sarambwe zabakirije yombi zirabacurangira rwose karahava, noneho ku buryo bahavuye bataye umutwe buri wese ntawe ujyanye n'undi. Noneho abavuye kwa Kapeketeke bo bakunze kuba bari muri ayo mashyamba ya Ryagoro aho hakurya y'iyo Kirumbu ndi kukubwira. Noneho ubwo barongeye barengarengera iyo muri ayo mashyamba yabo. Noneho bari bavuye kwa Janvier Karagire nabo baramanutse baragenda bagera hafi ya Zandurumo. Noneho abo bavuye kwa Janvier nabo kwa Jean Marie Preto bo berekeza muri ayo mashyamba ahitwa Zanganga na za Shibu aho baba baturutse. Aha rero rwose nabo basizeho kibuno mpamaguru sheshe itabona, ariko bagiye ari inkomere gusa, bagiye bakomereka, ariko hari n'abahasize ubuzima kuko hariya icyangwa Kirumbo haguye abasirikari 4 barahasigara n'imbunda zabo, ariko abandi bagiye ngo ari inkomere cyane, bagiye ngo bavirirana. Ariko nyine bagiye bahagize rero, ariko bati iyi Kirumbu ubundi twaturijemo kugira dute, ariko nuwitwa Kapeketeke wari wabwiye ati muze kuko ni ahantu avuga ati muze ndebe ukuntu mwafasha nanjye, ndebe ukuntu nazajya ndema rya soko, ndebe ukuntu na dezorganiza ibizira ntare za Sarambwe. Ariko nyine naho bahageze rwose bibabera impfabusa, bibabera ibyusa, birabananira basubirayo bimwiza amaso. Yego yes, nuko bimeze kabisa. Aha, urakoze cyane. Asante sana. Yes, uwo rero yari Adolphe watwapudetingaga aduha uko ibintu bimeze rwose, atubwira situation yuko bimeze, nguko rongira ngo mwabyumvishe. Urugamba rwose ni urugamba, aho M23 ikomeje kugira icyo rwose ikirukanka kuri aba barwanyi ba FARDC ndetse n'abambari bayo. Ubwo icyo bisobanuye niki, nuko rwose byose tugomba kugenda tubakurikiranira ndetse gatanu kuri kagenzi kako. Hanyuma rero niba utwumva utarakanda kuri subscribe yikandeho nonaha rwose, kugira ngo nawe winjire mu bajya babona amakuru ku gihe kandi akomeye cyane. Ubwo ikindi nyine abantu rwose mwayikoze namwe mwibuke gukanda like ndetse na share kugira ngo tuzajye tubana. Ndabashimiye cyane rero, mukomeze munogerwe na gahunda zacu. Yari Fighter ndetse na Adolphe. Ciao.